njyewe mfite abana batoya ariko mfite n'abo ndera bakuru, narababwiye ndababwira nti umwana uzananira, umwana uzazana ibyo kunanira, abiwanje azankodeshe. Ariko ni gute urera umusore hanyuma akakunanirira mu rwawe? Naje mu rwe cyangwa nkodeshe? Ajo arananira nanjye ndi kurya y'ubukote, n'ubundi abantu ubundi bari kuntesha umutwe. Narababwiye abasore ndera, narababwiye uwo nzabona atambaye amasogisi naguze ibaro. No mu rusengero iyo mbonye umuntu atambaye amasogisi ndamubwira nti urava mu yambaye cyangwa uje guteranira muri rindi deni. Ibintu bya mama mama no, mwe uru rugendo nta muhanga warwo. Mana iri gutabara abantu bari ba rubyogo, yabaha amafaranga ngo nje ngo umugore wanjye ngo ntago tuberanye cacaka ko yari akubereye cagihe cagihe urimo cyaka ko yari akubereye kariwe wakwemeye abandi uri kuba uri kubunguka kubera utwo Imana iguhaye. Ariko rega mbabwire, iyo witeka guteye iteka utebezamo mibyizi. Hari abagore bakubitwaga ngo ntibazi guteka, ariko nta mugore w'umupenda utazi gucoma amana. Biterwa n'ibyo umugabo yahashe. Kandi ibintu bitatu biranga ko umuntu yaguye. Zaburi nshya mu gitabo cy'abami ba kabiri ibice bine, abami ba kabiri ibice bine, tuze gusoma umurongo wa gatatu ndetse n'uwa kane. Abami ba kabiri ibice bine, dusome umurongo wa gatatu ndetse n'uwa kane, hanyuma muraza kubikunda mubinyemerere ndabibasabye. Dusome no muri Daniyeli igice cya cumi n'umurongo wa cumi kugera kuri cumi na kabiri, hanyuma tuze kuganira. Kandi Imana imfashe, ndi kumva umunwa undya ngo mvuge Imana neza, maze imfashe nze gukoresha igihe neza, kuko umuntu uri muranje mukoze hasi munyibutsibuye. Ntabwo ari mwebwe yagiriye neza mwenyine, abo yagiriye neza natwe turi hano. Turi hano murayitambiye, numva ndi gushugumbwa. Ariko Mana uri umuntu w'umugabo kabisa. Mana ni umuntu w'umugabo, umuntu w'umugabo. Reka dusome mu izina rya Yesu. Uri mu byahishuwe mu mukomangage mu bami. Abami ba kabiri ibice bine n'umurongo wa gatatu ndetse n'uwa kane, ari ijambo rivuga ngo aramubwira ati genda utire ibintu birimo ubusa. Ndabibasabye, ndabibasabye, mwari muri kwibwira ko mufite ibintu ariko mujye gutira ibirimo ubusa mu baturanyi bawe bose, ariko ntutire biki, maze winjirane mu nzu n'abana bawe ukinge, utwo tuvuta udusuke muri ibyo bintu byose. Ikintu cyose uko cyuzuye ukibike, ikintu cyose uko cyuzuye ucandagaze ukebeke, nikimara kuzura ujyane mu bubiko. Daniyeli Daniyeli igice cya cumi, dusome ku murongo wa cumi tugere kuri cumi na kabiri, ari ijambo rivuze ngo nuko haza ukuboko kunkoraho kurambyutsa, kumpfukamisha amavi n'ibiganza, arambwira ati yewe Daniyeli mugabo ukundwa cyane, umva amagambo ngiye kukubwira wewe wicaye muri iri teraniro. Irya mbere haguruka weme, kuko uyu munsi ngutumweho. Amaze kumbwira iryo jambo ndahaguruka mpagarara ntengurwa. Akamuntu kari kaje. Cumi na kabiri ahera ko arambwira ati witinya Daniyeli, kuko uhereye ku munsi watangiriyeho
gushishikarira gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe. Amagambo yawe yarumviswe kandi niyanzanye. Amen. Ndi gutekereza ko ari njyewe Imana yabikunda cyane mu isi. Muraririmbye numva ubuhanuzi buri kungwa ku mutima. Iyaba atari njyewe urabwiriza kiba natanze ituro ry'ishimwe ngatanga n'icyacumi ngahita ntaha, kubera ko ari nanjye urataha kuri. Katuganire ku ntego cyangwa ku cyifuzo kivuga ngo Imana ntivuge ahubwo ikore. Simwanyumva mwokagira inkamwe. Imana ntivuge ahubwo ikore. Hanyuma umuntu mwicaranye ntabwo mwaje mwabipanze, mwicaranye kubera umugambi w'Imana. Mubwira uti mbabarira unkunde hanyuma dufashwe. Nagukunde kuko nagubwa nabikaramubaho. Nagukunde mubone uko mufashwe. Nabajyana ari babiri batasezeranye. Nagukunde ashobora gusura, ashobora gusengera, ubundi utwaye. Urasa n'Imana, urasa n'Imana. Nagukunde urasa n'Imana. Urakunditse, urakunditse rwose. Imana siyo kigukunda wakwangira iki. Nawe nagukunde urakunditse, urasa n'Imana. Muntu usa n'Imana utamukunze waba uri gukora ubusa. Hanyuma niba yamaze kuba inshuti yawe, fata nk'umunota umwongorere. Mubwira uti ibyo yavuze birahagije, ahubwo ibishyire mu bikorwa. Ibishyire mu bikorwa. Ibyo yavuganye na wasafiri, ibyo yavuganye n'abashumba, ibyo yavuganye na korali ya Nibature, ibyo yavuganye n'abakirisitu, ibishyire mu bikorwa. Ibishyire mu bikorwa. Bari kujya mu byumba by'amasengesho ugasanga bari kubwira Imana ngo Mana ngo vuga, ntabwo ari akaradiyo muyibwira ikore. Ibintu yavuze birahagije. Hari n'igihe umuntu adukangisha ngo ngenguze ibyo Imana yamvuze, ceceka, niyikore. Ibyo ikoze nibyo byemeza abantu, ntabwo ibyo ivuze ari byo byemeza abantu. Ikore, ikore rwose, ishyire mu bikorwa. Bana we, ishyire mu bikorwa ibyo yavuze. Muzigira itorero turimaze mu mwaka, turimaze n'igihe kirekire twumvise ivugana natwe. Hanyuma rero muri iyi myaka, muri uku kwezi kwa gatandatu, Mana shyira mu bikorwa. Nini waka nanga ni ati waka nini waka nishyire mu bikorwa kabisa. Nabonye Imana ari tutaravu. Nabonye Imana ari munyakazi. Ntagira untesha umutwe Mana. Imana ni tutaravu. Subwo muri kumbwira ngo nimbivuga mu Kinyarwanda ndavuga ngo iki? Fata ngo ni tutaravu. Kwa fashe senkani, senkani ni Kinyarwanda. Vuga ko ari tutaravu utauri kuvuga iti Mana ni tutaravu. Cyangwa ni munyakazi. Nuneza ubwo ndagerane. Hanyuma uyu mugore yambabaje. Uyu mugore abahanga bavuga ko ari umugore wa Obadiya. Obadiya yari umuhanuzi w'Imana ku ngoma y'umwami witwa Ahabu. Haza umutima mubi muri Ahabu na Yezebeli ngo batangira guhiga abahanuzi, barabica. Hanyuma abandi batangira guhunga. Hanyuma rero uyu Obadiya aravuga ati njyewe ngiye gukorera Imana ubabaye aje ku kagari cyangwa aje ku murenge. Aba bantu ngiye kubahisha kandi mbagaburire, bazarya kuri konte yanjye. Kuri konte nihashira tujye kuri mobile money. Nituva kuri mobile money tuzajya kwiyindikisha. Ariko abantu b'Imana ntibicwe n'inzara. Hanyuma ngo ayoboka inzira y'amadeni.
hanyuma agenda yiyindikisha, agenda yiyindikisha, agenda yiyindikisha. Uyu mugabo yari afite umutima ukomeye, ariko n'uyu mucuruzi nawe yari afite umutima ukomeye. Njyewe ndacuruza uje kwindikisha bwa mbere, ukaza bwa kabiri, ukaza bwa gatatu, nakubwira ni mpa ya mbere. Nese ubwo urumva umuntu ujya kwindikisha umwaka ugashira, imyaka ibiri igahita, imyaka itatu igahita, uyu mucuruzi we ntiyihangana. Hanyuma iyo abapende bari gusenga rero bakavuga ati Mana dukubitira umwishyuza, uri wese ntago yashonje. Kuko nimuje murahombya abacuruzi. Uyu amaze kwindikisha imyaka itanu ishize ngo ahita yipfira atanishuye, arapfa. Umunsi baba bari kumushingura ngo abayobozi b'umuryango baravuze ati mwihangane, uwabereye imideni niturangiza gushingura adushake. Ubwo ntibamujijishije bahita bashingura. Gushingura birangiye baravuga ati nta kiriyo gihari, ubwo ni ugusura umuryango nk'uko bisanzwe. Mukaobadi yare atangira kugira ibibazo, aravuga ati none ko mwavuze ngo nimurangiza gushingura muraterana mwishure biragenda bite? Baravuga ati nawe uzirwaneho, wowe n'Imana mwakoreye. Ndashimira Imana ko itazi kumwarana abantu bayubahishije. Ndashimira Imana ko igenda itwima rubanda. Nushaka uyivugiriza akaruru uyibwira uti wanyimye rubanda, ikomera amashyi nta kibazo. Rubanda bategereje kukota, Imana igenda ikubambira amahema. Ayiwa, ndashimira Imana. Mu kwa mbere yarayabambye, mu kwa kabiri irayabamba, mu kwa gatatu irayabamba, mu kwa kane irayabamba, mu kwa gatanu irayabamba, mu kwa gataratu we urayabambye nyiribihe, yatubambiye amahema. Lele atala la sire bofa ya si atabo negre. Imana izi kubamba amahema, Imana izi kuyabamba ku bagabo. Za gereza zafungutse, Imana izi kubamba amahema. Haleluya. Abantu ntabo, abantu bamaze kwikubura bagiye ngo mwishuze atangira kubwira umudamu ati mpereza utuntu twanje. Mudamu aravuga ati ariko kuwanze kuyishuza umugabo ahari uhenza apfuye nibwo uje kunyishuza. Aravuga ati tumbe yambe. Mugore aramubwira ati genda nzayaguha. Kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. Mbega mu Kinyarwanda cyiza, kwizera ni ukudashira mu gaciro, kwizera ni ukutagereranya ibintu n'ibindi, kwizera ni nko gukuka, kwizera ni nko gusara. Aravuga ati genda nzayaguha. Mugabo aragenda, amezi runaka ashize aragaruka ati none. Aravuga ati rega genda nzayaguha. Mugabo ageze aravuga ati rero tureke ibintu by'imikino, nanjye narashoye, nayakuye muri banjye cyangwa nayakuye hehe, ariko narashoye winshura. Ntewe mpa umunsi, umunsi nzagaruka ngasanga uri kuzaniye imiteto. Nzajyana abana bawe bajye kubimbata. Mugore aravuga ati taha uzabajyane, nibiyo twakoreye ari indangazi, uzaza ubajyane. Aravuga ati ngenda bikwemereye, uzagenda ubajyane. Murareka ibintu by'imikino, ndabikwemereye uzabajyane. Ngo umugabo aragenda. Muri iyo minsi umugore ajya mu masengesho abwira Imana ati Mana unyeze unyunyuguze unkubishe na seturuwayi unyeza nkurubura. Ariko wumva aya masengesho Imana avuga iti yewe nakwejeje, mbwira ikibazo ufite. Arayibwira ati umugabo wanjye yarapfuye kandi afite ideni, ngo agisenga ayo masengesho ngo umuntu w'Imana arahanyura. Arahanyura. Haleluya. Ngo uwo mugore kubera yari yamaze kubastinga, yari byamaze kumurenga, ahita asanga umuntu w'Imana.
aramubwira ati none wa muntu w'Imana Elisa ngira ina umugaragu wawe ari we mugabo wanje yarapfuye ariko apfani deni yagaburiye abahanuzi none umwishuze araza kujyana abana banje ngo bagire imbata kandi birasobanura ko nanje ndahita njye iwacu none ngiye kwahukana nshaje umuntu w'Imana aramubwira ati humure waje mu iteraniro kandi Imana irifiteho umugambi aramubwira ati humura aramubwira ati cyambe hari utuvuta ufite imuhira aramubwira ati ndadufite ariko dukeye aravuga ati icyambe genda utire ibintu bitari bike mu baturanyi aba mu gitondo nababwiye ngo iyo abibwira njyewe kazungu Tuyisenge Jean Baptiste feri ya mbere nari kwifungira ku bigo by'amashuri cyangwa nkayifungira ku nsengero dore karizo nabwirijeho bakantiza ibigega bakantiza ibigega kuko hari ibibazo ugira ukumva warahahamutse bikaguhahamura rwose ni ibigega namwe nari kuza nkavuga ni muntizi kigega hari utuvuta haleluya aramubwira ariko ntutire bikeye hanyuma ngo arangije ajya gutira iki ariwe isomo rikomeye iki isomo rya mbere ni ukubana neza n'abaturanyi kugira ngo niba utagerayo bakakubwira bati ntitugutize isafuriya yacu jya gutira muri bene wanyu ugasanga ugiye kuyatira iyo ruguru harya hari imihanda iriya imihanda ihuriye uwa Ngororero n'uwa Kibuye ukava hano ukajya gutira nawe waba utabanye neza n'abaturanyi icya kabiri birasaba kugira ngo kominote ubamo ubinyangamugayo ukena ariko ubinyangamugayo ugira amafaranga ubinyangamugayo unavuge neza ariko ku buryo nugera mu rugo rw'umuntu umubwiye uti waramutse mwantiza yajerekani ntibavuge batubwa ijanye agiye kuyigurisha bakayigutiza bazi ko wanakubiswe bazi ko wahondaguwe bakavuga bati jyana iyi safuriya ya mivero ubundi uzayigarura n'ejo ngo baramutiza mama yabwiye Elisa aramubwira ati mperuka ibigeragezo bitaranyihanangiriza nari mbanye nabo neza ntarapfakara aba bantu rwose umugabo wanjye yagiye abana neza aravuga ati ubu ngiye gutira atira buri rugo ibyo bafite byose barabimuha nicyari kirimo amazi buriya barayamennye baravuga ati genda nawe ujye kwirwanaho sha ya nshuti yawe yibaza utabagutiza ni bangahe yembariza ariko nanjye ndagutumye abagutiza ni bangahe muri korari abagutiza ni bangahe mu ruvumera abagutiza ni bangahe hanyuma rero umuvugisha makeya kubera ko ibintu byarakomeye uri kuvuga ku muntu agahita avuga tunzamura igisukari n'ibisukari zabo ziri hafi muri iki gihe iyanje yibaga kure nyinyoye vuba mana nyinyoye vuba iyanje yiberaga kure n'ushaka unuke no kuri mama isukari bagakure uri kuvuga ku muntu atunzamura igisukari wamubwira uti nyamara wambaye naba tunzamura igisukari wamubwira uti wiyogoshesheje naba tisukari razamutse izo sukari zanyu ziba hagana he mwana zizamutse mwazinyoye ryari simbizi ntambizi no kuyobora itorero muri iki gihe bigusaba gusenga cyane kubera iki abantu bameze nka teremusi ariko teremusi imeneka uyijyanamo igikoma ikavuga iti ndaturika wayiho umwana ati aramena nuguhora n'abakirisitu b'iki kinyejana ni nkoraho ngwe nkoraho meneke nkoraho nje murindi dini mbega ni mama bose bazafata mama birasaba kugira ngo mube muri iyi korari mumeze nka teremusi itameneka ku buryo bakuvugaho bagasanga ntujye guruka ukavuga uti nyamara nyamara dufite ijambo ryahanuwe rurushaho gukomera Imana rero ishyire mu bikorwa ibyo yavuze yari yamubwiye ati winjirane n'abana bawe njyewe mfite abana batoya ariko mfite n'abo ndera bakuru narababwiye ndababwira nti umwana uzazana ibyo kunanira abiwanje azankodesha
ni gute urera umusore hanyuma akakunanirira mu rwawe naje mu rwe cyangwa nkodeshe aje arananira nanjye ndi kurya y'ubukote n'ubundi abantu ubundi bari kuntesha umutwe narababwiye abasore ndera narababwiye uwo nzabona atambaye amasogisi naguze ibaro no mu rusengero iyo mbonye umuntu atambaye amasogisi ndamubwira nti urava mu yambaye cyangwa uje guteranira muri indi deni ibintu bya mama no ni uru rugendo nta muhanga warwo mana iri gutabara abantu bari ba rubyogo yabaha amafaranga ngo nje ngo umugore wanjye ngo ntabwo tuberanye cacaka ko yari akubereye cagihe urimo abyaka ko yari akubereye kariwe wakwemeye abandi uri kubunguka kubera utwo imana iguhaye ariko rega mbabwire iyo witeka guteye iteka utebeza mu mibyizi bakubona watebeje bose bati turagukunda woya ntariweho bakunze bakunza agakandara kawe n'ukuntu watebeje nashimira Yesu ugenda utwima rubanda hanyuma banze kudukunda akaba dukundisha imana ihabwa icyubahiro hanyuma uyu mugore yinjirana n'abana be arababwira ati mwa bana mwe katwumvira inama z'abakozi b'imana hanyuma utu tuvuta reka mabwire mwabarokore ndashima imana hari ibintu bitsikamira umwuka ariko hari n'ibizamura umwuka suba muranyumvise ra sha mwanyumva mperutse kubwiriza i Kigali maze barambwira bati uyu mwarimu ntabwo yatura i Kigali azanye ibi bibwirizo ndabareba i Kigali mfite y'amazi atatu bari kuvuga ngo ntinatura yo gute kandi mfite yamaze atatu kandi abari kubimbwira nta n'umuntu ufiteyo n'ikibanza ni ukwirirwa babesha abantu narababwiye ngo njyewe nzatura iyo ntuye ariko nkomeze nubaha imana aho ntuye naho si mu kwa data ni mu munane w'imana ngeze data yampaye umunani ko ari imana yagize guca ikampa umunane hanyuma hari umuntu imana ishimwe imana ihabwa icyubahiro hanyuma rero ndashaka kugira ngo babwire ikintu cyanejeje mu bintu bizamura amavuta ntabwo ari uko imana ivuga ahubwo ni uko imana ikora uyu mubyeyi rero ngo yasutse mu kintu cya mbere abona kiruzuki buriya nta tuntu twatangiye kuzamuka tw'imburayungu asuka mu cya kabiri abona kiruzuki aravuga ati mana ndawuzurira aha kabisa ni utarawuzurira aha ntawe arabakire hanyuma asuka mu kindi kiruzura ikindi kiruzura ikindi kiruzura ikindi kiruzura ngo arangije agiye kubona ibyo yatiye byose abona biruzuye harya mwabarokore mwereka mbabazi utawuzurira aha yawuzurira he buriya umugore yatangiye kuvuga ati mana waravuze biraba utajyatse birakomera uyu mweshuza azabajyane aravuga ati ariko kanjye kureba umuntu w'imana mugisha inama ibyo ngiye gukoresha aya mavuta asanga Elisa aramubwira ati Elisa muntu w'imana none aya mavuta nyakoze iki aramubwira ati byuzuye ati byuzuye byose ati byose awi nanjye ndiruhukije mana ati byose aramubwira ati nta gisigaye aramubwira ati ntacu byose byuzuye byuzuye abana bawe babireba ati byari byuzuye babireba nose nawe uri kubona byuzuye ati ndi kubona byuzuye Elisa aramubwira ati genda ucuruze genda ucuruze ugurishe dore utangira kureba nk'umugabo hari ibyo by'umwana uri kuvuga ngo imana ntiyakongera kuguha ubucuruzi yabuguha ntawe wari wasaza ku buryo utamenya kubara amafaranga maje murandesha umutwe wasaza imana yagusubiza ku iseta ugacuruza niyo waba ufite imyaka 70 waje uricara ku gatebe ubundi abasore bagacuruza niba bari kwiga ngo bamanaginge iby'abandeka ari iby'abasenze ariko mana we arangije umumama ngo agura business bag aravuga ati yeme bana mutangire mwikorere tujyane ku isoko
buraya nibyo nikwitekereza ariko buraya giye ari kuvuga ati mugura amavuta aturutse ku mana mugura amavuta aturutse ku mana shangwa abantu baragura abantu baragura ariko ngo muruko kugura ayo mavuta hanyuma ngo ataha yananiwe kubera ataraheruka gucuruza ataha bakiriye bamutesheje umutwe ariko hamagara ba kadogo arababwira ati ba kadogo muncuhiriza amazi mvuye ku kazi ariko muncuhiriza amazi hanyuma muteke ni supu mushaka isupu n'ubugari nibyo birihuta haleluya harabagore bakubitwaga ngo ntibazi guteka ariko nta mugore w'umupenda utazi gucoma amana biterwa nibyo umugabo yahashe ntago umugabo azahaha ibidodoki ngo bavuge ngo babicome neza neza bazabicoma neza ibishayote wabicoma neza ute shawe biterwa n'ibyo yahashe nta mugore utazi gucoma n'ukuri mwabagabo mwe abagore b'abapende bazi gucoma nta mugore utazi gucoma n'uko babahashe birayi byonyine birayi byonyine se wabiteka utusibye kubitogosa ariko ngo abana barabicoma baravuga bati mami buri yagiye kuva ku kazi ngo mami yarahageze aravuga ati muretse manze muri dushe igisirimu kirahasha buretse manze muri dushe ntapana kuryo ufite n'ibyuya nicara baza ati kamanze muri dushe mushire mutegura ameza mbanze muri dushe ngo yino bamamaze ubundi aragaruka asangira n'abana arababwira ati iby'Imana ikora biradutangaza nta n'uwabimenya byose uko biri haleluya agera mu ndirimbo ya 35 ku gitero cya kabiri kivuga ngo ibyiza yakoze bifite n'umufasha niwufasha mu bintu byose bikomeye aravuga ngo Imana ishimwe cyane aravuga ngo imibabaro yanjye yose niko ayizi ahindura iyo mibabaro kugira ngo aneze Imana izana impinduka z'iyo mibabaro barangije kurya reka nihute ngo hanyuma ajya kuryama ari agwa agacuho kubera ibintu Imana ikoze arayibwira ati Mana we ibi bintu ukoze ntabwo ndi kubisobanukirwa aya mafaranga sinzi niba ari ayanjye ngo mwishuze arazinduka akoma kame yumva bari guhonda igipangu hanyuma ngo umubyeyi arabyuka ati ba kadogo mwajya kureba uwo muntu uri gukomanga maze ngo bariruka baramureba bakimureba babona ni umwishuze baravuga bati buhagaze aho tubwire mami ko ari wehuje ngo baramubwira ati mami ni umwishuzuje arabwira ati rero iyo uri umukirisitu binyangamugayo ndagira ngo mumubwire muti ni karibu mumwicaze mumutegurire boyiro uko barokore turi kumwe mu yigere guca imana azi ko agiye kujana abana none bagiye kumutegurira boyiro baramubwira ati rero mumushakire n'agashushu isukari yo arishiriramo arishiriramo mumushakire agashushu ntiyashaka agashirimo isukari cyangwa ntagashe nta kibazo hanyuma nanjye nimara koga ndaza iyo gusirimuye rero ntakongera kogera ku gasozi ntore mbese ntakongera kogera ku gasozi ubwo ni hehe dushe bafatanye n'icyumba abafundi hano ntago bahari dushe n'icyumba birafatana ndetse n'ubwiherero ni ukuva mu cyumba byose ubishoje hanyuma ngo akubitamo ibaza igenda ibazanize ariko buraya niba atari afite ibaze buraya akubisemo n'ibubu igenda ibubu yanga akubitamo rwa rukweto ruhagaze rugenda ruvuga ruti kateremiri senkisa ayirekosha rugenda rubivuga hanyuma arangije abwira umwishuzi aramubwira ati ko watuzindutse aravuga ati narinje gufata twatundu aramubwira ati twihuse
ndagira ngo nkubwire harya umwaka wa mbere twatukura imangashi aramubwira ati si buri asinga ibihumbi nka 300 na aravuga ati buretse manza nyaguhe tutaye papa aravuga atakire aravuga ati undi mwaka naya papa atakire aravuga ati undi mwaka naya wiwiwiwi akire umwishuza akanura amaso aravuga ati uru rugo ndarukubitirwamo narinzi ko njya kujana abana none bagize amafaranga aravuga ati nta yandi asigaye warebye neza mu gikayi cy'amadeni aravuga ati narebye neza nta yandi aravuga ati cyo rero ndagira ngo njye n'abana tukubwira amagambo abiri wenda ariyo uzagenderaho mu busaza bwawe aravuga ati umugabo wanjye yapfuye yubaha Imana ntuzagaruke muri uru rugo n'umunsi n'umwe umugabo wapfakaza ahora aryamye hano yazagusekura abana baravuga bati natwe reka tukubwire se w'imfubyi uzirihira amashuri akazibaruzaho agakenyuruza abana akabakenyeza ahora mu rugo rwacu ahora mu buzima bwacu nugaruka hano azakureba nabi umugabo aravuga ati musigara amahoro ninzagaruka muzamenya ko iyo mana yanyu izankoze ibyo ishaka aritahira sinjye wahera reka mbabwire ikintu gikomeye uyu mugabo witwa Daniyeli bisobanura ngo Imana niyo mucamanza cyangwa niyo ikora mu rukiko rwa nyuma igafata umwanzuro hanyuma ngo yarasenze asengera bene wabo hanyuma ngo akimara gusenga umunsi wa mbere yasenzeho ngo ni wa munsi Imana yahise yohereza ibisubizo uyu mugabo yambabaje aho nasomeye bibiliya ntabwo nari namenye ko uyu muntu yagize umubabaro ungana guca umunsi wa mbere Imana yahise imubwira ati rero Gaburiyeli jyana ibi bisubizo bijyanire Daniyeli ngo Gaburiyeli akimanuka asanga abadayimoni mu kirere barimo baribirindura bati we uranyura he Gaburiyeli aravuga ati njye singiye kurwana namwe ndigumiraho sindasubira mu ijuru nta nubwo ndaza mu isi nigumire mu kera gati akoze mushumba wanjye yari yarabimbwiye Imana yari yarabimbwiye Imana ko nzicarana n'abakomeye nje mwene ngira abatware Berenari na niyo yita Berenadeta mwana wavukiye mu rusyo sha mwana wize primeri yambaye umupira muremure wa nyina akabuye umunsi yambaye ikositimu na karuvati shamwebwe nta muntu wantesha umutwe ngo ndeka kubyinira Imana ubu ni nkukira Imana nzakuririmba haleluya Daniyeli arakubitika ibisubizo Gaburiyeli yibereye hagati y'ijuru n'isi hanyuma akomeza gusenga iminsi 21 arayirangiza yambabaje 21 ibisubizo byawe byaraje niyo mpamvu musabwa kubwira Imana ngo Mana kora ibintu byo kuvuga wenda ni Gaburiyeli washe nje rero ngiye gusenga isengesho niba muravuga ngo ririmo n'ibikomere ngiye kwirukana Gaburiyeli mu byanje ndatumira marayika Mikayeli Imana yahise yicara iravuga itariko ko Daniyeli yakomeje gusenga ibisubizo bye ko twabyohereje ntabwo anyurwa baramubwira bati wabijyanye ni Gaburiyeli none Gaburiyeli yahuye n'intambara z'abadayimoni bo mu kirere tucirana n'imyuka mibi y'ahantu hatagaragara yakunigura umugabo umugore yigaramiye yakunigura umugore umugabo yigaramiye kandi mukarara mu buriri bumwe hanyuma Imana iravuga iti mumuhamagare azi baravuga bati Gabi bite kutazanye kutajyanye ibisubizo bya Daniyeli avuga ati njyewe nahuye n'intambara zikomeye ndituriza ko wabigumanye ati narabigumanye nyine aravuga ati narabigumanye ubwo nabigumanye mwakire ibisubizo byanyu mu bijyanire nyirabyo njyewe nagize ubwoba bw'intambara ziri mu isi kandi iyi si irimo intambara Mana hanyuma ngo Imana ihita ifata ndashimira Yesu ndashimira n'umwuka wera ndashimira n'Imana Data bafite imikoranire myiza muri biro yabo Mana we
nta kosa Yesu yagira hagati y'Imana n'umwuka wera ngo bagenda buzuzanye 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 baravuga ati none dutumende umenyereye intambara maze ngo umwuka wera aravuga ati ninje uhora mu isi ninje ubana n'itorero mutumeme kayiri hanyuma mumuhereze inkoti cyaya mugi yombi ayimanukane narangiza kuyimanukana nasanga abo batayimoni mu kirere abakati abici nabago barabimenya mekayire afata ibisubizo afata n'inkota ngo arabimanukana ngo abe akimanuka abadayimoni bamenya ko mekayire ariwe washe hanyuma ngo baraturumbuka bariruka baravuga ati yewe ngiye inzira bimujyanire hanyuma twebwe turatashe hanyuma rero mekayire ngo agera kuri Daniyeli aramubwira ngo yewe Daniyeli mugabo ukundwa cyane warahababariye 21 bakuvuze uko bashaka 21 baragusebeje 21 bakwimye intebe 21 inzara yaraguhombanije aramubwira ngo none umva amagambo ngiye kukubwira aravangwa irya mbere haguruka weme Imana ihagurukije abantu muri riteraniro Imana ihagurukije abantu mu ruvumere irabwira ngo mureke kububa muhaguruke mweme haleluya aramubwira ngo kandi uhereye ku munsi watangiriyeho gushishikarira no gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe amagambo yawe niyanzanye yarumviswe ndashimira Imana ko yumva mureke ndakeraha ibindi muzabyisobanurira aramubwira ngo ntutinye ndi kumwe nawe iyo Imana ikubwiye ngo witinya iba ikubwiye ngo ibigutinyisha mbikuyeho iri teraniro n'ubu buhanuzi nari mfite kandi ibintu bitatu biranga ku muntu yaguye kandi babwire maze icyambere kigaragaza ko waguye nukumva wiyanze wanze nabandi ndiyo waburye gaburo ariko ukaba wumva wiyanze ukumva wanze nabandi uzajura uravuga uti naraguye icyakabiri nukubura ibyishimo uri mu nzu y'Imana cyangwa mu buzima busanzwe ukumva nta byishimo ufite hari n'igihe umuntu agera mu buzima akavuga ngo mana ngo biruta kubaho ngo biruta gupfa ngaho kubaho nuko utari wapfaho niyo mpamvu baguri kubigereranya wari wapfaho se ngo abapfuye bari baguha amakuru nuko utari wapfaho waramira gukorera Imana ra ha icya gatatu nukureka ibintu wakoraga mu nzu y'Imana ukavuga uti bindabiretse ukaje uravuga uti niba riribe nzaja mu bakirisitu abakirisitu niba bapagani wapi ukwiye kubaho Imana yaguhamagariye kuko iyo Imana iguhamagaye iragukurikirana ikazaguha n'ibizagutunga mu muhamagaro hanyuma rero ibintu bitatu biranga umuntu kari mu bubyutsi icyambere ni ukugira ibyishimo ngaririmba witere hejuru mbega niyo yaburaye indirimbo ziba zizana kandi reka mbabwire niyo bashyizeho inkono adaheruka kurya nk'ubu ndibuka mama hari igihe yashiragaho inkono y'ibijumba n'igishogoro harimo n'uduhungure dukeya awi maze izo twaririmba kugira ngo wazimenya nawe ntiyazisobanukirwaga iyo rero Imana igukoreye igitangaza ibyishimo birizana indirimbo zirizana n'ubwo buryo bugenda hanyuma rero kugira ngo ugaragaze kuri umugenzi ujya mu ijuru uri mu bihe byiza ni uko wishima muri korari abandi batishimye mu rusengero abandi bifashe nk'abari mu nteko y'abadepite weho uba uri kuvuga uti mana we n'ubutari ubu bwaracyeye uyu muntu bigaragaza ko ari mu byutsi hanyuma icya kabiri ni ugukumbura ijuru wicara uri gukumbura isiyoni kabutira n'ubundi mu isi si iwacu aho kwigira umujama n'umuniga n'umusitari reka nkumbure iwacu
uyu muntu ahora ari kuvuga ati nkumbuye gakondo yo mu ijuru, akavuga ngo aho hera nifuza kuzagerayo. Hanyuma icya gatatu harimo gukunda umurimo w'Imana, uricara ukavuga uti nubwo batampanze gukoropa ndajya gukoropa. Nubwo aba bantu bahora bavuga ngo imirimo yabera izibukwa, mwabakirisitu mwe rero hari ibintu Imana itakwibagirwa, ntabwo Imana ikiranirwa ngo yibagirwe imirimo. Nubwo abantu bose bakwibuka bakwibagirwa ko mwaguze iki kibanza, ko mwubatse uru rusengero, Imana yo irabizirikana ikanabiha n'agaciro. Amen, amen. Sawa, so wasoreza ko nta mpanda ngiye kuvuza, ko na Yesu yasize atabirangije. Muraririmbye ntekereza ukuntu nagiye kubwiriza iwacu bwa mbere nkiri umunyeshuri muri 2010. Nagiye kubwiriza iwacu, nari nagiye kubwiriza ahantu inoruguru, ahantu bita muri Karago, bampa udufaranga ngo nzagura imyenda. Maze ngeze mu soko ry'i Musanze ngura agapataro mana, ngura n'udukweto, ngura n'agapira, njya kubwiriza iwacu ku cyumweru. Numva mfite amavuta ko mbonye imyenda. Ngezeyo maze batangira guseka, ndavuga nizi ko bafashijwe ntaravuka. Hanyuma ngeze mu gihe cyo kubwiriza, n'umbwiriza ndi gutembera, abantu baraseka barihirika, kumbi ngo agapataro nari naguze ngo kari akabagore. Yahuri mwaje murihangana namwe, ntabwo kari gafite imifuka inyuma. Narisani ngo yari iri ibumoso, mana yaje ubu nanze amakwaboye ku buryo utakumva, narayanze mana imbabarira amagambo menshi. Hanyuma nabwiye abantu ukuntu dutwiba kugendana amashimwe mu mitima yacu, njye abandi batafashijwe ndafashwa. Nagiye kubwiriza hano hirya iwanyu i Nyabisindu muri uwo mwaka wa 2010. Hanyuma mpageze banyakira neza, mbwirizanya n'abandi bantu b'abashumba, hanyuma mwumva ibintu byambayeho. Ubu ndabyibukaga iyo nje hano Muhanga, maze abashumba baragenda bafata ibicupa by'amazi babyarurana n'ibiryo, hanyuma bafata ibiryo bafata n'ibicupa by'amazi, ngira ngo amazi araryoha. Najya badacekuye caniri. Hanyuma rero nsomyeho yo nsanga nta n'agasukari karimo, mana yacu. Ndangije gusomaho mbwira umudiyakoni, abadiyakoni mujye murihangana, usibye ko hari n'abadiyakoni b'abanyamahane. Hanyuma ndamubwira nti diyakoni ngwino hano, araza aranyegera, ndamubwira nti subiza aya mazi unzanire fanta. Aravuga ati wamaze kuyafungura ubwo urayanywa. Uwo mudiyakoni rumva yoroshe. Aravuga ati wamaze kuyafungura ubwo urayanywa, ari kunywesha amazi si ndayashaka. ubwo naravuze ngo sinzongera kwishinga abantu. Ubwo uwo mugabo twabaye nk'abatonganye, hanyuma haza umudiyakoneze w'umumama aranyegera, aravuga ati mushitsi ni iki ko mutari kumvikana? Ndamubwira nti ntabwo turi kumvikana, ndamubwiye ngo nasubiza aya mazi. Hanyuma aravuga ati rero ayo mazi abadiyakoneze ni abana beza, aravuga ati ayo mazi yagumane, mbwira fanta ndakuzanira. Ari kuzimbaza se ko ntari nziza amazina, ubwo namubwiye nti nzanira fanta. Ati yihese ni fanta nyine. Ati yihe, ati hari koka, hari sprite. Ndamubwira nti zana zose. None nari ndagira nte, namubwiye nti zana zose nzumvi. Mwa banyaruvumera mwe, mukiza abantu bari kureba, ariko muzajye murubaha Imana mu bukire bwanyu, mu bwubahisha Imana. Imana idutabaye ejo bundi. Hanyuma cyakoze aragenda anzanira fanta ya sitoro, ndayinywa ya amazi ndayihorera. Nari ndabandi ku abandi bari kunywa ji, abandi bari kunywa fanta yanyihera ko kaji, nanje nkagumva ko Yesu agira neza. Ubwo byanyibukije ukuntu nigeze na n'ubundi ngi Nyarugenge, mushe muracunga n'abashitsi, hanyuma munabakira ariko munabakurikirana. Hari abashitsi baba baturutse mu giturage bafite n'inzara yageze mu magufa. Nagiye Nyarugenge, pasiteri arambwira ati rero mukozi w'Imana genda uburarya, hari akanama dufite
uraje tugusange ndavuga nti nta kibazo umbwiye ibiryo rero numva kambwiye ibintu byiza hanyuma ndirukanga ngeze muri iyo nzu nsanga udusafuriya turatondekanisha mpfunduye nsanga ni umuceri ngira ngo twose turimo umuceri umuturage mugene wabo umusazi hanyuma bagucera bariho nirira ndawurya ndawurya aho paseri yaziye kiramuza ati mukazi w'imana washoje kujya ntinashoje washoje ntinashoje apfunduye hirya nsanga igitoki kirimo amakaroni ndavuga mana we apfunduye hirya mbona ifiriti irimo udutunguru apfunduye hirya mbona y'inyama apfunduye hirya mbona y'isupu ndavuga ari ku mwami wacu kuko uwo akarega ntigize ntaka ku umuceri wari wamaze kugera hano ariko dufite impamvu nyinshi zatuma dushima imana hanyuma uyiha amashyi wibwire muti mana yiha icyubahiro nari mfite ikibazo ni kuko ariko mana nzajya ha munsi nasanye umugore yarambwiye ati uracyishye ndamubwira ni sheri wacu ibintu byose uteka iwacu sinigeze mbibona hanyuma ndamubwira ati kandi bambwiye ko nzajya ndanywa amazi atetse none iwacu ko twabaga amazi yo mu gitega ntabwo mukizi ni cya cyobo bacukuraga bakakivomamo bakayavomera mu kibindi se mwebwe imana ntibayabasirimuye kera gusa nivuga ko abantu baraye mu birago murabyemerera oya mwaba muri abasirimu guca se mwana araye mu birago ngo muri mu cyumweru cyo gushyira imana hari abantu babiraye guhagara babyemera uzi ko muri benshi yooo bana we ufite abantu benshi bagushima ufite abantu benshi utababonye haleluya uzi ko namwe mbabonye yooo uzi ko ngiye ndahoze nibuka reka mbabwire urupfu narokotse wenda rumwe simbabwire izindi duhita dusoza rimwe iwacu twararaga mu kirago turi abana barindwi mukuru wanjye niwe babwira ngo nagifate dusinzire nakanguka nange ngifate abandi basinzire kwari ukukiryamaho tukanacyorose imbeho yaturukaga hepfo indi igaturuka ruguru ikatunyuka bwacaga twatumbye kandi twaraye tutariye bana wumva ikintu cyabaye umunsi umwe njya gusura kwa data wacu nsanga barara ku buriri bwo hejuru munsi bazirikagamo intambwe n'ihene n'utunyana tutari twakura ubwo buriri ntabwo mubuze ntabwo murabyemera kuva imana ibasirimuye mbese murabyemera mwakabyara muragira ngo ntikubeshe ubwo buriri bugeze ka kubwurira kwari ukubanza wajya ku ntebe za kinyarwanda kugira ngo ubugereho kandi ujyanye igishishimuzo n'urutara bakoze muzehe wacu imana n'umugisha iwacu batwita ku buriri bw'intarure nyine nuko hanyuma abana bankorera imibare barambwira bati rero kazungu turagukunda imana yanjye ndyarya igakunda umuswa barandyarya bati turagukunda none uko tugukunda ntabwo urarara ku buhome nta nubwo urarara hagati urarara ku ruhande kugira ngo icyuye kitakurenga ndavuga ngo ngo ntibankorere ibiti ko uraye ku buhome iyo yajyaga kwihagarika yanyuzaga ku buhome hanyuma undi yanyuzaga mu mirambo isuku mbese barahagurukaga ko nta matara yahaba njye rero byageze nijoro barangika kwa kutamenyera kurara hejuru ndahuruduka icyakoze imana ye yaravuze ngo izatanga ingabo nyinshi ndetse ku bwacu nsanga ibitama byagiye kota kuko bari bavumbitse hanyuma byikubita hejuru handagura imana we urandengeye umufasha guhimbera amashyi ufite amashimwe kandi urandengeye wawe
ibyo bitaba bituma ntagwa mu muriro bituma ntakubita agatwe ku mashyiga icyo koze numva nacicaye hejuru ndacokira niha hanyuma data wacu arahaguruka tuma nindi nyinshi y'intama basanga nikazungu uri kugaragurikana n'intama ndavuga nti naho urandengeye kabisa ibindi imana yakoze ni ibibando byo gukubita satani ibindi imana yagukoreye ni ibibando ni ibihamya byo kwereka satani ukaga ngo imana yacu iracakora haleluya bakirisi muhaguruke muhaguruke dusenge ntabwo nababwira ibyanje ngo birangire imana yakoze ibintakangari imana yakoze ibintakangari ntashobora kurondora muri iteraniro twashatse kwigira abasitari iradusekura iravuga iti musubire mu murimo wacu hanyuma ubu dutuye mu bipangu byacu dufite amazu dukodesha hanyuma dufite amaperimi si kugira ngo imana ntabwo ari imana ibyiza yakoze bifite n'umufasha si umuntu udahagurutse nuko adafite icyifuzo cyangwa nuko adafite icyo ashimira imana cyangwa aciye amazi ndabasuzumye ngo n'ukuntu namwe mwagiraga imyate aba bantu kubayobora ntabwo bizakuvuna nabo ntibapfuye kure umuntu muri kumwe mubwira uti nawe uri gutoka mbaza ukubonye wasirimutse waguruha kwivumura ku mana iki gihe ntabwo ari igihe cyo gukora ibyaha saba reka ntangaga poromosiyo ku muntu wese wasubiye inyuma cyangwa waguye cyangwa akaba yaje ariko bwa mbere akaba ashaka kwakira yesu umwami n'umukiza azamura ikiganza ni ukuri kw'imana